ngufitiye ubutumwa bw'urukundo mwene data. Haleluya, uturutse mw'ijuru. Haleluya, n'umukiza Yesu. Haleluya, mugukire urakizwa, weguriwe ubugingo. Haleluya, buhoraho iteka ryose, nuwangaye s'amaso. Haleluya, niwe wenyine ugukiza. Haleluya, mugukire urakizwa. Kuba muri Yesu ntuzi ko bitanga amahoro? Ntimuzi yuko bitanga kubaho kwihumure, abantu bagahumurizwa, abantu bakagira ubuzima bwiza? Hari umusaza uri gusinzira bamukangure, ntawe nshaka ko musinzira rwose. Wicaye iruhande rwe amukoreho amukangure. Murashaka kugira ngo tube nk'ababandira? Aha tugeze harakomeye, harakomeye, ndababwiza ukuri. Muzi abantu bari ku umugabo witwa Mukirisitu n'uwitwa Byiringiro, basanze abantu bagera nko kuri batatu, ngira ni bane, ni batanu, ariko ndavuga batatu, ariko bari batanu. Umwe yitwaga Muswa, undi yitwaga Buti, undi yitwaga Ruhangara. Imana ibarinde kuba nk'abo bantu. Imana ibarinde rwose kuba baruhangara, babute n'abamuswa. Hari ijambo Mukristo yavuze, aravuga ati intare yivuga yanyura aha ngaha ntimwabura kuba umuhigo wiki wamenyo ye. Ngo bari ku isonga y'igiti. Isonga y'igiti ni ukurira igiti ukagiheza mu bushweshwe ukicaraho hejuru. Haba hari amahoro? Bamara kuganza ute? Hari ibyiringiro byo kubaho? Ka abantu benshi bahagaze. Nta mpamvu yo gusinzira rero. Musinzira mama, muri gusinzira hejuru y'imanga. Muzi ibintu bashubije mu Kristo na Byiringiro. Muswa yaravuze ngo, umva ukuntu Muswa yavuze koko. Yari Muswa koko. Yaravuze ati ngewe ndi kubona nta kaga kagenje gati. Ibi ndi kuvuga abantu benshi bari kubikerenza. Yemwe na hano mu materaniro bashobora kuvuga batashye biriya birantura umusaza ari kuvuga ibintu duhora tubyigara. Iwacu se mu giterane ababigisha ntibabitwigisha. Ariko yaba nje, yaba wowe, yaba abandi, yaba twese dukeneye kwigira ku birenge by'Umukiza tugaca bugufi, kugira ngo Imana ari ihabwe icyubahiro, twebwe tube abagenje bati cyufi. Muswa ati, kumva ukuntu Muswa yavuze ngo ngende kubona hatariho iki. Uwitwa Bute avuga ijambo risa naryo, aravuga ngo ikibindi cyose yaravuze ngo reka nisinzire ngo nihwetureka kanzinya. Kandi koko umuntu ashatse gusinzira aripfunyapfunya, sibyo ra? Ngo yihwetura kangana iki? Uwitwa Ruhangara, yari Ruhangara koko, aravuga ngo ikibindi cyose ngo giterekwa ku ndiba yacyo. Bivuze ngo jyana ibyawe nanjye ndabana ibyanjye. Harashobora kumva icyo Kinyarwanda, ariko nicyo bivuze. Nta kindi cyo bivuze. Ukuvuga ngo jyana kwizera kwawe nanjye ndagana ikibindi cyose giterekwa ku ndiba yacyo. Imana turinde kuba abagabo batatu. Tujye mu gice cya 4
hari amagambo akomeye cyane hano yabwiwe, ariko naringeze ahantu hazima ku murongo wa 4. bantumaho batyo 4, nanjye mbasubiza ntyo. Murongo wa 5, maze Sanibalati yongera kuntumaho umugaragu we ubwa 5 atyo, afite urwandiko rurambuye mu ntoke ze. 6, rwari rwanditsweho ngo mu mahanga hari impuha kandi n'agashema. Aravuga yuko wowe n'abayuda mushaka kugoma, ngo nicyo gituma mwubaka inkike, kandi ngo urashaka kuba umwami wabo, kandi ngo urashaka kuba iki? Umwami wabo. Uko niko izo mpuha zivuga. 7, ngo washyizeho n'abahanuzi bo kwamamaza ibyawe Yerusalemu, ngo mu bayuda hariho umwami. None ngwino tuje inama, kuko izo nkuru batazabura kuzibwira umwami. Urakoze cyane. Nanjye mutumaho ndi. Ibyo uvuze ibyo nta byabaye, ahubwo ni wowe wabyihimbiye mu mutima wawe. Mwumvise ko amujubije? Ibyo uvuze ntabwo byabaye, ahubwo ni ubwe jute wabyihimbiye mu mutima wawe. Ariko tucyari kumwe. Noneho 9, bose bashaka kudukangisha, bibwira yuko amaboko yacu azatentebuka. Umurimo ntugenze ute? Umurimo ntukorwe. Harya turi kwiga ngo iki? Umurimo ukomeye w'iki? Nuko aba bagabo bari bahagurukiye kugira ngo umurimo we gukorwa. Barwanya Nehemiya na bagenzi be kabagorozi, ngo umurimo utagenze ute? Udakorwa. Mbega ikibazo gikomeye. Ku murongo uri hepfo muwumve ngo ariko ni ku murongo wa 9, mbere ku wa 8, wa 9, bose bashaka kunkangisha, bibwira yuko amaboko yanjye yacate azatentebuka, umurimo ntukorwe. Ariko Mana yanjye unkomereza amaboko. Amen. Ariko Mana yanjye ugenze ute? Imana twese abari muri urusengero idukomeza iki? Amaboko. Kuko niyo yabikora. Ntabwo ari kubw'imbaraga, sino kubw'iki? Ubw'amaboko. Ahubwo ni kubw'umuka wayo. Imana niyo yabidushoboza yonyine. Niyo yaduha kugira ngo turengere icyubahiro cy'iki? Cy'Imana. Ibindi byubahiro byose bitsindwe mu izina rya Yesu. Hasiga kuri kw'Imana ariko kugende hehe imbere. Tagushidikanya abantu bazaromboreza mu kayira katari mu bunyereri, kandi bazagenda bashorewe n'imbaraga ibasunika, kabone nubwo byabageza ahantu navuga habasaba no kuzimiza ubuzima bwabo. Ko bazaba bafite imbaraga idakumirwa. Cyakizavuga mu izina ryacyo, kuko abakurambere bacu babikoze. Hari ijambo riri hepfo ngo ku murongo wa kangahe? 10. Ariko rero hari kampareki. Reka tuje mu gice cya 4. Dusubire inyuma gato ku murongo wa 10. Hanyuma Yuda aravuga ati, abikorezi bacitse intege, kandi hariho ibishingwe byinshi, nuko ntitukibashije kubaka inkiki. 11. Abanzi bacu baravuga bati, ntibazamenya, ntibazitegereza, kuko aho tuzabatungurira tuzabica, tukabica, tukababuza umurimo gukorwa. Tukabuza umurimo kugenza ute? Ngo mve iryo shyaka bari bafite. Kandi abayuda bari baturanye n'abanzi bacu baravuga bati, bavaga mu misozi hose bakajya batuburira, ndetse batuburiye ibihe 10 ngo tugaruke aho bari. Nicyo cyatumye nshyiraho abandi nyuma y'inkike mu bikombe no mu mpinga, nkajya mbashyira hamwe n'ab'imiryango yabo, bitwaje inkota n'amacumu n'imiheto. 14. Nitegereje
tegereje ndahaguruka mbwira abantu b'imfura n'abatware n'abandi bantu bose ntimubatinye mwibuke yuko Uwiteka umwami ukomeye uteye ubwoba murwanire bene wacu abahungu n'abakobwa banyu n'abagore banyu n'ingo zanyu, abagore banyu, abana banyu, abakobwa banyu n'ingo zanyu. Nuko abanzi bacu bumva ko byamenyekanye muri twe kandi yuko Imana yahinduye ubusa imigambi yabo, maze twese dusubira ku nkike, umuntu wese asubira ku murimo we. Umuntu wese agenza ati umuntu wese asubira ku murimo we. Cyari gikozwe, muracyumvise? Turacyari kumwe mbese? Ntimute umugambi. Ndagira ngo kumva ukuntu abavandimwe bari bameze muri iki gitabo. Abagifite ndabarangira page ni igitabo cy'ibihamya, muzingo wa mbere page 614 615. Ndasomamo amasubi gusa. Mwumva umurimo ba Nehemiya bari bafite. Hano baranditse ngo ni igitabo cy'igifaransa cyitwa ibihamya, nimo yavuye kuri ari amapaje mbabwiye. Haranditse ngo les sentinelles que l'on plaçait autrefois sur le mur de Jérusalem avaient une grande responsabilité. Abarinzi bari barashizwe mu minsi yashize ku nkike z'i Yerusalemu bari bafite umurimo cyangwa se inshingano ikomeye, une grande responsabilité. Harya turi kwigana nguki? Umurimo ukomeye w'iki? Bari bafite umurimo ukomeye w'ubugorozi. Noneho mwumva ukuntu bahanganye n'uru rugamba. C'est d'elle que dépendait la sécurité de tous ceux qui demeuraient dans la ville. Kuri abo ba Nehemiya na bagenzi be nibo bakeshwagaho umutekano wari muri uwo murwa. Sibyo? Abumva igifaransa murajya mumfasha. Lorsqu'un danger menacé, elle ne devait pas rester silencieuse, ni le jour, ni la nuit, mais par intervalle s'interpelle afin de se tenir en éveil et de s'assurer qu'il n'était pas arrivé malheur à l'une d'elles. Hano bati yemwe mwumva aya magambo. Nubwo bari bagoswe n'ibi bintu ngo nta kanya na gato bari bafite ko guhumbya, kuko nibo bakeshwaga umutekano w'iki w'umurwa w'abantu, ngo kugira ngo hatagira n'umwe wo muri uwo murwa ugenza ate, niba mwabyumvise, uzimira. Biroroshye yemwe? Umutekano wo muri Yerusalemu wakeshwaga aba barinzi bari ku nkike. Nuvuga ngo bari bashinzwe inshingano iremereye ku buryo ngo hatagira n'umwe wo muri bo ugenza ute, uzimira. Mais par intervalle s'interpelle en fait de se tenir en éveil, ngo bagombaga kuba maso ngo hatagira n'umwe ugira kaga muri bo. Des sentinelles étaient placées sur des rieux très élevés, ngo babashyiraga ahantu harehare hirengeye kugira ngo bagire ibintu bakora harenze rwose, pour dominer les postes importants, kugira ngo bafate imyanya y'ingenzi, qu'il fallait garder kandi bashobora kurinda bari maso, et pousser des cris d'alarme et de sécurité, kugira ngo baje babona ukuntu batanga imiburo y'impanda ndetse n'umutekano. Ces cris devaient être répétés de l'une à l'autre, kandi ayo majwi yagombaga kujya agenda asubiranamo, bagenda bayahanana. Uvuga ngo niba mpagaze hano havuga ijwi, kari waburi hariya hirya mu metero 200 nawe akavuza impanda, ikagenda nawe gahereza uwo hirya kwa Munyaneza mu metero hirya iyo ngiyo, ngo kugeza igihe ayo majwi azunguruka umurwa wande wose wa Yerusalemu.
umva ko bari bafite umurimo uteye ubwoba. Jusqu'à ce qu'ils aient fait le tour de la ville, kugira igihe barangiriza umuzenguruko w'iki w'umurwa. Aha, aba ni ba Nehemiya. Tugeze kuri twe kuko turi kwihuta. Tugeze kuri twe rero. Ces sentinelles représentent les prédicateurs. Aba barinzi barimo Nehemiya na bagenzi be bashushanya ababwiriza butumwa. Bese nawe uri umubwiriza butumwa? Yego? Urabyemera? Kubera iki? Kubera ko utwaye iki? Kambabwire. Est-ce que réellement vous êtes des réformateurs? Koko mu byukuri muri abagorozi? Musubize. Muri bo? Est-ce que vous êtes des adventistes du 7e jour? Muri abadventistes umunsi wa karindwi? Nibyo? Kaho rero. Ko mukoze ibintu bitandukanye. Oya birahuye rwose ntabwo. Ego mana yanjye. Uzi ko ari byo. Wowe ni kubyizeye. Abandi batabyizeye n'abahera. Bashyira urutoke hejuru batubwire. Reka mbabwire ukuntu tuvuga ibintu bidasobanutse. Umuntu umwe akavuga ati ngende umudivantiste umunsi wa karindwi. Ariko ntabwo ndi umugorozi. Undi nawe ku ruhande ati ngewe ndi umugorozi. Ariko sindi umudivi. Mana yanjye. Reka mbabwire. Ngiri imbere yanyu gifite uyu mwanya. Icyo ubugorozi bugendereye nugenza ute? Nugushyira ibintu hehe kuri gahunda. Abantu bakavuguruka. Abantu bakagira ububyutse mu mitima yabo. Abantu bakamenya gutandukanya ishaka niki n'ururo. Abantu bakanga ibyaha uhereye iwacu mu ngo kandi bakanabicyaha. Reka mbabwire ngo abantu bitwa abagorozi ikintu kizabaranga nuko bazanga ibyaha kandi bakabyangisha n'abandi. Uwo ni umugorozi. Utameze nka Thomas Menzi. Ahubwo umeze nka Reteri. Umeze nka Daniel. Umeze nka Awisley. Umeze nka Cliff n'abandi. Abo ni abagorozi. Bangisha abandi ibyaha. Kandi nabo nasomye uburongo mbere Munyaneza ngo abo ngabo ngo nibo bari kwitegura ngo gushyirwaho ikimenyetso n'Imana. N'abantu banihira ibizira biri mu isi bikagenza ute bikabatakisha. Muzabisoma mu gice cya 9 cya Ezekiel. Aho Ezekiel ngo yatumwe kujya harya ngo yakoze ibikikari wabo wadufasha. Ezekiel gice cya 9 umurongo wa mbere kuko ndi kwihuta kugira ngo ngira ahantu ngera. Hadusomere uhagaze rwose tukiranga Ezekiel 9. Umurongo wa mbere niho ngihereye. Ezekiel 9. Ezekiel 9 pere ku murongo waho wa mbere urambwira ngo ndibuze kugarukira. Ya ndagufasha rwose. Maze arangurira mu matwi yanjye n'ijwi rirenga ati abahawe gutwara umurwa nimubigize hafi. Umuntu wese afite intwaro yicana mu kuboko kwe. Nuko mbona abantu 6 baturutse mu nzira y'irembo ryo haruguru yerekeye ikasikazi. Umuntu wese afite intwaro yicana mu kuboko kwe. Kandi mbona undi muri bo yari yambaye imyambaro y'ibitare afite ihembe ririmo wino ku itako rye. Maze barinjira bahagarara iruhande rw'igicaniro cy'umuringa. Umurongo wa 3 nuko basanga ubwiza bw'Imana y'Isirayeli bwavuye ku mukerubi aho bwahoze bugeze mu muryango w'inzu. Maze ahamagara uwo muntu wari wambaye imyenda y'ibitare afite ihembe ririmo wino ku itako rye. Ku wa 4 nuko Uwiteka aramubwira ati genda unyure mu murwa hagati muri Yerusalemu maze ushire ikimenyetso
mu gahanga k'abantu banihira ibizira bihakorerwa byose bikabatakisha. Babandi arababwira numva ati nimugende munyure mu murwa mumukurikiye maze mukubite amaso yanyu ye kubabarira kandi mwe kugira ibambe mutsembeho umusaza umusore n'inkumi n'abana bato n'abagore. Ariko umuntu wese ufite icyo kimenyetso mwe kumwakura ndetse muhere mu buturo bwanjye bwera. Thank you. Urakoze cyane. Mwabyumvise? Tujye mu gitabo cy'ibihamya mwumva uko bavuze. Gitabo cy'ibihamya. Nyaneza tujyane ku rupapuro abagifite ni ku rupapuro wakizanye ni ku rupapuro rwa 385 icyambere 335 ariko ni igifaransa ntabwo ari ikinyarwanda icyo mfite. Baranditse ngo cyangwa se handitswe ngo ariko turacyari kumwe. Baranditse ngo qui se tient aujourd'hui dans le concert de Dieu n'abahe bahagaze muri uyu munsi mu nama y'Imana. Ce sont ceux qui couvrent les fautes de l'Église et murmurent en eux-mêmes, sinon ouvertement, contre ceux qui voudraient lever le péché. Hari kibazo rero ariko gifite n'ibisubizo. Ni bande bahagaze muri misi mu nama y'Imana? Mbese n'abantu bahisha ibyaha n'amafuti byo mu itorero maze bagatangira bijujuta muri bo ubwabo mu buryo bugaragara busobanutse bufungutse contre ceux qui voudraient lever le péché, kandi bakaba bahagurukiye rwose abashobora guhishura amafuti yo mu itorero. Sont ceux qui sympathisent avec les pécheurs et qui s'opposent avec l'œuvre de purification. Ibibazo rero tugenda tubisubiza. Se n'abantu bagenda sympathiser n'abantu mbese bashonyagiza ibyaha, babishonyagiza uko bumva bishakiye, ngo mbese nabo ngabo bashaka gushonyagiza ibyaha kandi bahagurukiye kurwanya umurimo wo kwezwa, l'œuvre de purification. Mbese nabo yemwe bagabo bigarariraye nabora ntabwo ari bo. Hepfo barabihakanye rero baravuze ngo no certes tubaho ntabwo ariko biri. S'ils ne se répandent et ne cessent de faire le jeu de Satan, critiquant ceux qui ont la charge de l'œuvre et en soutenant les mains des pécheurs de Sion, ils ne se verront jamais le son de l'approbation divine. Muranguteye ubwoba. Bari kuvuga ngo iki? Ngo ntabwo ari byo sabo ngabo babandi babaho bakiritika, gukiritika no kunyega, banyega ngo bakanyega abantu bafite wa murimo uko ukomeye ubugorozi, ngo babanyega se bari abo kandi bazahora muri biriya, se bari abo bazahora muri biriya, ngo abo ngabo ngo bahora bakiritika, ngo bari mu murimo wande wa Satani, ngo nkaho batabafasha amaboko nkuko agani ndabafasha amaboko ya Mosera Aaron, nkaho batabafasha amaboko ahubwo ngo bakayaca intege nkuko baciye basani Barati n'abageshemu n'abatobiya bagiye bagaca intege abubatsi b'ingiki. Ngo niko no mu itorero rya Kidventiste harimo abantu baca intege abantu bashaka gushyira umurimo w'Imana imbere w'ubugorozi kubaka, ngo barimaho kubasi
kubakomereza mu amaboko ngo bakomere, ahubwo babereyeho kugenza ute? Kubaca intege kugira ngo umurimo we kugenza ute? We gukorwa. Ntabwo byoroshye. Hano ijambo rikomeye ngo la charge de l'œuvre, ngo qui ont la charge de l'œuvre en soutenant les mains des pécheurs de Sion et ne recevront jamais le son de l'approbation divine. Abo bameze batyo ngo ntibazigera bashyirwaho ikimenyetso cy'imbabazi z'ijuru. Abashonyagiza ibyaha by'abantu ntibacyaha ibyaha byabo, ntibacyaha ibyaha byo mu itorero. Ibyaha bigakorwa mu itorero ntibigenze bite? Ntibicyahwe. Ngo igihe kirageze ngo abo ngabo nabo ntago biteguye gushyirwaho ikimenyetso n'iki? Ni Imana ihoraho, Imana yo mu ijuru. Ntago bazashyirwaho ikimenyetso kubera ko batinya kuvuga ibyaha mu izina ryabyo. Ngo ibyaha bicike mu itorero, ibyaha bive mu itorero, abantu bagubwe neza, abantu bagira amahoro, abantu bongere gusubira kuri gatanga ka mbere. Yego nyine ni mu nzira igoye koko birumvikana. Ntabwo ibi ngibi tuzabikora ngo tubure gusakira n'abagenza bate. Mu gitabo cy'inyandiko zibanze muzabisoma mu cyigisho kivuga ngo l'équilibrage cyangwa se igosora, ngo ukuri kwamaze kwinjira mu itorero rya Kidventiste, maze uko kuri kugira amahoro byabaye bite? Habaye ibintu bita iki? Inyeganyega, aribyo bita criblage. Ngo bamwe ngo bahagurukiye kurwanya iki? Uko kuri, ariko abandi baragushyigikira. Iteka ryose abantu bamwe bazakira ukuri, ariko haboneke n'abandi bagenza bate? Kurwanya. Iri le combattre, bazakurwanya. Abatagushaka bazagenza ute? Bazakurwanya. Iri le combattre, bazahaguruka bakurwanya byanze bikunze. Ariko none twacika intege? Twashika intege. Ahubwo ngo nicyo gihe ibyaha byabaye byinshi, igihe ibibazo byabaye byinshi, igihe ibyaha byahawe intebe, ngo nibwo abagorozi bo barushaho kugenda bagenza bate? Bajya mbere kandi ngo bafite imbaraga. Ni ikibazo gikomeye muri iyi minsi yacu, aho umuhanuzi yabivuze asobanura muri iki gitabo nasomaga, ariko hari ijambo yavuze ndera ubwoba. Ariko ndabanza gusoma ijambo Yobu yavuze, ngaho mufate Bibiliya, ya hafi gusoza buriya. Yobu ariya Yobu abana nandera ya nibyo ni igice cya 32 hari umurongo wa 20. Hari ijambo yavuze Yobu muryumve tuyi soma ku murongo wa 20. Ntabwo reka dusome 32 Yobu. Haranditse ngo ngiye kuvuga 32 umurongo wa 20. Cyakora sinzi niba imirongo wenda iriho ya iyi mfite ni 9 5 na 7. Iyi mfite ni ya 57. Babandi bafite za 93 biri guhura. Iyi mirongo irahuye. Okay. Haranditse ngo ngiye kuvuga kugira ngo noroherwe. Oni Yobu, ngiye kubumbura akanwa kanjye munsubize. Ne kurobanura abantu ku butoni. Ne kurobanura iki? Cyangwa kugira uwo nkeshya. Cyangwa kugira uwo ngenzante. Kuko ntazi gushyeshya. Nashyeshya umuremyi wanjye yankuraho bidatinze. Uyu ninde? Yo. Ntabwo yaramenyereye, ntabwo yarafite akamenyero ko kugenza ute? Cyangwa ngo afate abantu ku butoni. Acyabwira ababwira ukuri abandi abareke. Sibyo ra? Ashashariza abantu. Ese nanjye bashasharizera? Ingo. Bikore? Oya pe.
imana imfashije mu rugendo rwanjye, nicyo nsaba imana izandinde gushashariza abantu, izandinde guhishira ibi bintu. Cyo nsomeye umurongo, hari umurongo w'ibyanditswe ngiye gusoma, kandi muwutegera amatwi kandi muwihanganire. Ntabwo ari njye wawanditse, ni Imana yawanditse ivugiye muri Ellen White. Ariko hari umurongo ukomeye muri cya gitabo, kudacyaha ibyaha bikorerwa mu itorero, amaherezo n'ibibazo bikomeye. Ngiye gusoza, sigaje gusoma amagambo muri Bibiliya, nisobe bimwe ngasoza mukabaza ibibazo. Ariko twemeranyije ko turi abadivantiste b'umunsi wa karindwi gusa sibyo Augustin? Ari kunyongorera ngo batwaye ivugurura n'ubugorozi, niko avuze uyu musore. Ariko nibyo, reka nsome uyu murongo maze mubumve. Ngira ngo uri hano hirya hari katurebe. Ariko uyu murongo muwiteho, urakomeye, kuko nanjye narawusomye ndakangarana, ndavuga ngo burya ibintu birakomeye, kuko nasanze atari njyewe, atari abandi ubwira, nanjye urambwira n'abandi dusangiye icyo cyerekezo cyo kutavuga ibyaha mu izina ryabyo. Hano haranditse ngo iyi sinure Marko, kambabwira igitabo ni Ibihamya umuzingo wa 2 page 73-74. Ntabwo nanditse icyigisho, uzakibona uzarebe iyo page biri kumwe kuko ari Igifaransa. Ya, ni Igifaransa. Ici nous remarquons que l'église, ahangaha turabona yuko itorero, le sanctuaire du Seigneur sera la première à éprouver les effets de la colère de Dieu. Les anciens, ce qui a donné une grande lumière et qui ont pour devoir de veiller sur les intérêts spirituels et de la communauté, ont trahi leur mission. Ay gamana, iri jambo rirababaje ngo hano turabona itorero ry'Imana. Hirya hari aho bavuze ntari buje kuko ni birebire sinabivuga. Baravuze ngo mbese ngo nabahe bafite imbaraga kiyabaye ngo mu itorero rya mbere primitive église, ngo mbese ngo abo bantu bari kuboneka muri iki gihe cya none. Itorero ry'intumwa ryari rifite imbaraga yasunikaga, none ngo mbese ni bande bafite izo mbaraga muri iyi minsi yacu? Primitive église, itorero rya mbere. Hano rero baravuze ngo none ni ibiki tubona muri iki gihe cy'umwami ari mu cyumba cyahera cyane ariko hakorera umurimo n'umujinya witeguye kugera ku bwoko bw'Imana, ari abakuru n'abato, bijyanye n'umucyo mwinshi abantu bahawe ko bakwiye kuba maso ku nyungu z'iteka z'iby'umwuka, ku nyungu z'iteka z'iby'umwuka, kandi mu nyungu z'iby'umwuka. Ngo ariko abo bantu barimo ngo iritirahi, ngo bari kugambanira ukuri. Muri kumva abavandimwe, kugambana n'ibintu byiza, ngo barimo bagambanira ukuri, tirahi. Tujyane rero. Ils ont prétendu qu'on ne devrait point s'attendre à voir des miracles et des manifestations signalées de la puissance de Dieu comme au temps de la primitive église. N'abantu ngo bahora mu by'ukuri bategereje kubona ibitangaza ngo bazakora ngo bikomotse ku mbaraga y'Imana, ngo nk'uko byabaye mu gihe cy'itorero rya mbere. Barabitegereje gusa ariko nta bikorwa. Les temps ont changé. Abo mvuga Ifaransa ubwo iryo jambo rivuze isengo iki? Ibihe byagenje bite? Ibihe byarahindutse.
Les temps changent, disait-il, niko bavuga. Ces paroles fortifient dans l'incrédulité et ils disent. Maze amagambo avuga atyo ngo akabafasha fortifie. Akabakomeza, bakumva bakomeje, ngo ariko bagakomerezwa mu kutizera kwabo, incrédulité. Ukumva yemwe bagakomerezwa muki mu kutizera kwabo, ngo bakavuga ngo Imana ntabwo izakora ikibi cyangwa icyiza. Il fera ni bien ni mal. Il trop miséricordieux, ni Imana y'imbabazi. Siko bavuga se? Ni Imana y'imbabazi nyinshi, ntabwo ibyo yabikora. Satani ko jabisha abantu. Kabwira ati rwose ntabwo Imana ibyo yabikora mu gukiranuka kwayo. Ariko icyaha kizagira iherezo. Icyaha kizagira iherezo. Ubu tukora ibyaha tukajyidagembyamo uko dushaka, tukarya nabi, tukanywa nabi, tukambara ubusa, yemwe ibyo dushobora kugira byose tukabikora kandi dupfe. Ariko igihe kizagera nitutabyihana amaherezo no gupfa. Hari ubugingo buhoraho se kubakora ibyaha? Abantu bari kwidegembya ngo bagezeyo. Reka mbabwire bana b'Imana, abantu bavuye muri Afurika ari nyangamugayo, bageze muri iki gihugu cya Amerika, ubu nibo bari kugambana. Ils ont trahi leur créateur. Barimo barakugambanira umucunguzi wabo cyangwa se umuremyi wabo. Amagambo nasomye mu gitabo cy'ibihamya ko abantu bari ku isoko. Turi kujyana ngo iryo soko riraremye. Iryo soko riraremye hirya hino muri iki gihugu cya Amerika. Abantu bari kurya uko bishaki, abandi bari kunywa uko bishaki. Bimeze nka cyage cya ryari cyano, ntacyo babyitayeho. Kandi umurimo w'ihongerero ugiye kugenza ute? Kurangira. Nikora n'amagambo ari kuvuga. Umurimo w'ihongerero ugiye kurangira. Maze abasore bacu, ababyeyi bacu bakiri bato bati twagenje dute? Twagezeyo. Turi kujyana, twagezeyo. Tugomba kurya, n'ejo tukongera tukarya, n'ejo tukongera tukanywa. Abantu bari bafite ihame ryo kwirinda, wapi byavuyeho. Se niba abantu batakirinda ubwo hari amahoro. Tugomba kuba abirinda muri byose. Kurya, kunywa, kwambara, kuvuga, ibikorwa byose bigakorwa bigahunda. Ariko hano ngo ibi birabwira buri wese. Turi kujyana Augustin. Birabwira buri wese uhereye kuri nje uri imbere yawe, uhereye kuri mwe mwese n'abari hirya aho tutari kumwe nabo. Bati rero mwumva ijambo rikomeye. Les temps changent, igihe cyarahindutse. Ces paroles les fortifient. Aya magambo avuzwe ngo arabafasha mu gutizera kwabo, bakavuga bati nta Imana izakora kibi cyangwa cyiza. Imana donc il est trop miséricordieux, ni Imana y'imbabazi pour répandre ses jugements si son peuple. Ntabwo yabikora ku rubanza rw'ubwoko bwayo. Ahubwo icyo bavuga ni iki? Bakuvuga ngo paix et sûreté. Ngo iki kariwa? Umutekano n'amahoro. Umutekano ni iki? N'amahoro. Paix et sûreté. On vit jamais rêve. Tel est écrit que font entendre ceux qui élèveront jamais plus la voix comme une trompette pour déclarer au peuple de Dieu ses péchés, à Israël ses iniquités. Aya magambo avuga ngo amahoro, umutekano, ngo nijwi ryumvikana, ngo ariko ritari ijwi ryuzuye umuburo w'impanda, ngo ribwira ubwoko bw'Imana ibyaha byabo, Isirayeli ngo gukiranirwa kwayo. Haranditse ngo ces chiens muets qui ne peuvent aboyer. Izo nimbwa zibiragi zitabasha kumoka. Turujyana ariko mbese biroroshye. Umuntu wese ku giti cye akwiriye kuba umugorozi. Umuntu wese ku giti cye akwiriye guhagarara ku bugingo bwe. Iyo amagara
agenje ati aterewe hejuru umuntu agenza ati dusama yacu ariko dusame na twe kwigiraho tumenye ngo ibi ngibi birakureba ubikururu bishyireho kuko Imana iri kubabazwa no kubona twitwa ko turi abantu bavuga ko tuvugira Imana abadventiste umunsi wa karindwi tena babagorozi bafite ivugurura niki ariko Imana ikuvuze ngo abo badacyaha ibyaha ngo bageranijwe niki n'imbwa zibiragi zitamoka hepfo sont ceux qui s'il fondra le jugement la juste vengeance d'un Dieu offensé hommes, femmes, jeunes gens, jeunes filles et enfants périront tous ensemble. Hano icyo bavuze mu ndunduro yo gusoza ikintu kirimo kibabaje bikubwira umugabo kubwira umugore kubwira umusore n'inkumi jeune gens et jeune filles n'abasore b'inkumi ngo twese duhagarare kuri uyu murongo wo kwitwa abagorozi kandi tumenye yuko Yesu agiye kurangiza umurimo w'ihongerero kandi ibyaha bikwiriye kuva muri twebwe bigacyaha kugira ngo tubone uko tubona ubugingo buhoraho ariko ibyo ntituzabibona twibere ba les indifférents abantu basimbira ino oya ngiye gusoma amasubi abiri gusa igitabo cy'ibihamye cy'intambara ikomeye n'isubi imwe asigaye ngasoma umurongo wa Bibiliya gasoza hano mu gitabo cyitwa ibihamya n'ubundi cyakindi twarimo muzingo wa kabiri ibyaha ngo bikwiriye kugenza ute gucyaha nibidacyahwa nta rubanza ruhari Rahari ibihamya muzingo wa mbere noneho ntabwo ari wa kabiri nanibeshye abari kwandika n'umuzingo wa kabiri wa mbere page 635 mu kigisho kivuga ngo la simplicité des vêtements kwiyoroshya mu myambaro. Les adventistes commettent un très grand péché en laissant les membres de leurs églises se vêtir d'une manière qui ne s'accorde pas avec leur foi. Nous devons nous élever immédiatement contre ces péchés. Les adventistes commettent un très grand péché en laissant leurs membres, leurs églises se vêtir d'une manière qui ne s'accorde pas avec leur foi. Nous devons nous élever immédiatement contre ces péchés et fermer la porte aux séditions de la mode. Si les églises ne font pas cela, elles se perdront. Abadivantiste umunsi wa karindwi nitwemeje kuri abadivantiste b'abagorozi twese ntitubyemera kimwe ntakongera kuzajya muvuga ngo nge ndi umudive ariko ntago ndi umugorozi uzaba uri kuvuga ibitandamye uzaba uri gutandama kuko ntushobora kuba umudive gusa ngo ubure kuba n'umugorozi uvuze ibyo ubutari umudivantiste nyakuri ubuvuzi bitari byo abadivantiste nibo bagorozi rero hano ngo abadivantiste babagorozi ngo bari gukora ibyaha bikomeye iyo ngo bari kubona les membres de leurs églises abagize amatorero yabo ngo biyambarire ko bagenje bate bitajyanye no kwizera kwa ngo abo ngabo ngo barimo bazimira ngo ariko abayobozi bazabazwa iki amaraso yabo. Ese ubu biroroshye hari abantu bitaye kuri byose nta nabake hari amagambo ntari busome kari wabo ngo ari mu gitabo cy'ibihamya hano ni amagambo avuga ngo abantu benshi ngo aho basengera muri iyi minsi yacu ngo nk'abadventiste b'umunsi wa karindwi ngo ntibagishobora guha Imana icyubahiro cyayo ngo mu rusengero ngo bamwe basigaye binjira mu rusengero ngo biyambariye uko bishakiye niko avuga rero imyenda imeze nabi batagaragaza icyubahiro cy'iki cy'Imana nk'abagorozi ngo bakiyambarira uko bishakiye abandi ngo bakinjira ngo avec ngo les têtes couvertes ngo bambaye ingofero mbese ingofero ziremewe kugira ngo tuzijyana mu rusengero
none ko tujya tuzijyanamo. Amagambo rero ndi kuvuga aranditswe hano, nuko mfite igihe kigufi nari kuyasoma. Ngo bakinjira mu rusengero, iryo ni nirishami, ngo biyambariye ingofero. Mujya mubabona ino barahaba? Ino ntababayo. Muri Arizona ntababayo, ariko ngewe njya mbabona. Binjira mu rusengero bafite iki? Bambaye gisirikari. Mujya mubabona ra? Ino manya mutarababona, ntago mubazi pe. Birumvikana ino menya bitaha. Ngo bambaye gisirikari kandi bambaye ningo. Umuhanuzi yaravuze ngo abo bantu ngo bari kubahuka iki? Imana. Mu gitabo cy'ibihamya. Kankurangira ipaje uzasoma. Kandebe ko nayabona. Nintinda kuyabona ndaza kushaka umwanya nyaguhereze. Imana irampaye. Imana kirakoze. Aranditse ni ku ipaje ya magana ni bihamya volume ya 2. Témoignage pour l'église volume 2 page 238 239. Page 238 239. Haranditse ngo uwo murongo hepfo haranditse ngo tête couverte 239. Et la tête couverte. Umutwe utwikiriye. Wa kabiri. Ngiye gusoma isomo risoza. Turiko jana. Asigaye bafite ikibazo bakibaze. Tujana. Byayishowe. Harya ntabwo navuze ko nsoma igitabo cy'intambara ikomeye. Ubwo se sinari mbeshye kandi ntimwari munyibukije. Nakivuze ko ngibusomemo isubi bimwe ngasoma na Bibiliya murongo umwe. Kandi mwari munyibukije. Namumpemukiye rero. Cyangwa mwabyibagiwe. Ingo namwe bagepe 502 ni ikigisho kivuga ngo ni intambara ikomeye n'ikinyarwanda cyo. Ibyanditswe byera ni murinzi wacu. Ni igice cya 37 mbe munyane. Sibyansege 37. Ndasoma inyuma gato ya kupapuro rwa 500 muri kimfite. Kino ikimfite ni cyambere. 502. Ariko intambara ikomeye nge mfite y'ikinyarwanda ariko ni muri za zindi za mbere zahinduwe mbere. Aranditse ngo hano handitse ngo iyo Imana yohereje abantu ubutumwa bw'imbuzi bukaza bw'imbuzi bukaza busa n'ubutangazwa n'abamarayika bera baguruka baringanije ijuru. Ibwira umuntu wese ufite ibitekerezo bizima kubwitaho. Urubanza rukomeye rwatangajwe ruzacirwa abasenga ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo. Rukwiriye gutera abantu benshi umwete wo kwiga ubuhanuzi bwo kumenya ikimenyetso cy'inyamaswa icyo ari cyo n'icyo bakora kugira ngo be kuzaba mu mubare w'abazacyakira. Ariko abantu benshi biziba amatwi ngo batumva uko kuri, ahubwo bagahindukirira imigambi ihimbwe n'abantu. Intumwa Paulo atubwira gusubiza amaso inyuma tukareba ibyabaye mu minsi ya kera. Igihe kizaza ubwo abantu batazumvira inyigisho nzima,
icyo gihe cyamaze gusohora. Abantu benshi muri iki gihe ntibakunda ukuri kwa Bibiliya kuko kurunyuranije n'ubushake n'abakora ubushake kunyuranye n'ubushake bw'abakora ibyaha n'umutima wifuza iby'isi, maze Satani nawe agafatiraho ibishuko bye byo kubakunda. Niko handitse ngo Satani agafatiraho iki ibishuko byo kubakunda. Umurongo ndangirijeho hano rero, ariko Imana izaba igifite abantu bayo ku isi bakomeza ijambo ryayo nk'urufatiro rw'amahame shingiro y'ubugorozi bwose. Ariko Imana izaba igifite abantu bayo ku isi bakomeza ijambo ryayo nk'urufatiro rw'amahame shingiro y'ubugorozi bungana iki bwose. Ibitekerezo by'abanyabwenge cyangwa imyanzuro ya gihanga cyangwa ibyemezo by'inama nkuru y'ibihugu cyangwa ibiterane by'amadini, dore ko ubwinshi bwabyo aribyo bibutera kuvuguruzanya, ntibigomba gushingirwaho ku birebana n'ibyo kwizera Imana. Mbere yo kugira ihame cyangwa inyigisho iyo ari yo yose twemera, dukwiriye kubanza kwibaza niba bihuje n'iri jambo ngo uko niko Uwiteka avuga. Umugorozi arangwa no gukoresha iri jambo ngo uko niko Uwiteka agenje ate avuga. Imana iracyifitiye ku isi abantu Imana yatoranije bakiri ku isi bagifite umwuka wayo, bazakomeza ubugorozi kugeza ku iherezo ry'urugendo cyangwa se ry'umurimo. Imana iracyafite abantu bayo. Byashuwe rero noneho byashuwe gatatu mpere ku murongo wa 5, igice cya 3:5. Unesha ni uzambikwa imyenda yera, kandi sinzahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo nzaturira izina rye imbere ya Data n'imbere y'abamarayika be. Ufite ugutwi n'imvu by'ubwuka abwira amatorero. Imana Data wa twese idufashe kugira ngo tugire ubugingo bushya kandi ibitekerezo byacu byongere kuba bizima, kugira ngo twongere gukangukira umurimo w'ivugurura n'ubugorozi muri twebwe, kandi kuko ari umurimo ukomeye tubisaba Imana kuko niyo yabidushoboza. Ntabwo ari imbaraga zacu nongere mbisubiremo, ahubwo ni imbaraga y'Imana itera abantu gukora ibyo ishaka. Mu Bafilipi 2 umurongo wa 13 haranditse ngo Imana nidutera gukunda no gukora ibyigenzi shimira. Iyo Mana niyo yadushoboza kuba abana b'Imana muri iki gihe cy'ubugoryi gikomeye cyane, tugashyira ukuri imbere ariko turi kumwe na Yesu kuko niwe wabidushoboza, tukaba turi abana bayo. Yesu yagaruka akaduhemba ubugingo buhoraho. Imana twese bidusangize mu izina rya Yesu, amen. Ndikumva rero ni Burora duheraho kuko niwe wagaragaje ko afite ikibazo. Ngaho umwanya no wawe ntari nava hano. Byabaye bibiri. Waje kunguka ikindi. Sawa. Ikibazo cya mbere nagize ni Eliya. Eliya yavuze ko yagoroye akabwira ab'icyo gihe, agafata abahanuzi ba Shera n'ababari akabajyana ku gati akabatsindayo, abasigaye barihanye. Ni ikibazo. Ikindi naje kunguka ni iki, mwatubwiye yuko yego ikibazo cya mbere cyabaye ikigiye. Ese mwavuze ko Eliya ari umugorozi, nibyo tubyemera, ariko yafashe abahanuzi ba Shera n'ababari abajyana ku kagezi abatsindaye. Ese abasigaye baba barihariye?
ya icyo ni ikibazo cya mbere. Ikindi kibazo naje kugira ni iki ngiki. Nasomye amagambo ahangaha. Icyo kibazo mwene data Munyaneza n'abayiteguye kukibisubiza cya mbere. Ikibazo naje kugira kindi nahangaha ku magambo batusomeye. Ikihe gitabo? Umugabane wa kangahe? Umugabane wa kabiri ku rupapuro rwa 309. Nasomye. Oya ndayasomye. Niki wayasomye? Oya. None numbaza icyo ntasomye. Uko batubwiye ngo turabadivantiste b'umunsi wa karindwi turikiriza ngo iyi. Ariko ugerekaho ngo abadivantiste b'umunsi wa karindwi baba bagorozi. None nje narasomye ngo turabadivantiste b'umunsi wa karindwi. Ese tuterwa isoni n'iryo zina ryacu igisubizo ngo oya. Ntabwo duterwa isoni naryo n'izina uhoraho yaduhaye. None ko hatageretseho ubugorozi icyo ni ikibazo. Nuko ndashaka ngo munsubize uwo mugereka aho waturutse. Hano muri Bibiliya ngewe navuga ngo barihanye. Tugaruke hano mu gice mu rwa mbere rw'abami igice cya 17 igice cya 18 dusomye ku murongo wa 38 na 39. Haravuga ngo uwo mwanya umuriro w'Iteka uramanuka utwika igitambo cyoswa n'inkwi n'amabuye n'umukungugu ukamya amazi yari mu ruhavu yose. Maze abantu bose babibonye bikubita hasi bubamye baravuga bati Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana. Shingere kuri amagambo ubwo abahanuzi ba Bari n'abashera bubatse igicaniro bagatakamba bakagotsora ntihagire ikimenyetso kigaragaza ko isengesho ryabo rishubijwe. Eliya akubaka igicaniro kagisana akacyubaka agasenga isengesho rye hakaboneka ikimenyetso kigaragaza ko rishubijwe. Nuvuga ngo abatari bari mu ruhande rwa Bari na Ashera uretse bariya bafashwe akabajyana ku mugezi Kishoni akabica, abandi basigaye barihanye. Shingiye kuri amagambo murakoze. Murakoze cyane. Rero ratubwira abakugejeje cyangwa nawe ukagira n'ibindi udufashisha. Aho yanjibije ko rwose kuko yaravuze ati ngaho nimubafate hatagira ubacika. Yari wenyine kugira ngo mubafate hatagira ubacika. Yaravuze ati ngaho nimureke guhera hehe murungabagabo. Niba bari ariyo Mana muyikurikiye cyangwa niba Uwiteka ari Imana abari bigeze kukurikira kuko nta bandi bavanye aho ngaho kubafata babandi bari kumwe nabo baneye ko ari abanyarwanda bari ikibageza bate abandi bari bihari. Rero icyo kigaje n'icyo ariko kugira ngo gisozeshe cya kibazo nacyo bahumvise cya kibazo nabajije kuko bavuze bati turabadivantiste b'umunsi wa karindwi ntazi n'abageretse mukamuze ngo turabadivantiste b'umunsi wa karindwi b'abagorozi. Rero kugira ngo cyumvikane neza nkaba narasomye aya magambo kugira ngo nasobanurire nyine cyumvikane neza. Ntabwo abantu bagomba kwemera ko ukwizera kwabo kwahinduka kukaba ugushidikanya. Ntabwo bagomba kwemera ko ibendera rya marayika rikurwa mu biganza byabo. Bagomba gushikama ku byiringiro batangiranye kugeza ku iherezo. Uhoraho yavuze ko ubwo twinjira mu murimo uheruka amateka y'igihe cyashize azongera gusubirwamo.
ukuri kose uhoraho yatanze ukuvugwe muri iyi minsi iheruka ugomba kubwirwa abatuye isi. Ntabwo dushobora gutambuka urufatiro Imana yashyizeho. Ntabwo dushobora kwinjira mu itsinda rishya iryo ryose, kuko ibi byaba bisobanuye guhakana ukuri. None turafashe iryo zina twavuga ko hari abadivantisite umunsi wa karindwi, hakaba n'abadivantisite b'abagorozi, akaba ari iri torero rishya. Nicyo nashakaga ngo musobanurire. Murakoze. urakoze cyane, cyumvikanye. Ndagusubiza nshingiye ku magambo usomye rwose, nanjye niho ndi bushye. Aboneka muri iki gitabo cy'igifaransa cyitwa ubutumwa bwatoranijwe umugabane wa 2 ku rupapuro rwa 444 449. Isuri ngufi cyane. Baravuze ngo le Seigneur a déclaré que l'histoire du passé se répétera dans la phase finale de l'œuvre. Uwiteka yavuze iby'amateka yashize ko azongera kwisubiramo mu gihe giheru mu murimo uheruka. Chaque vérité qu'il a donnée par ces derniers jours doit être proclamée au monde. Kandi yavuze ko ukuri kwatanzwe kuzakomeza gutangwa no mu minsi iheruka. Chaque pilier qui a été dressé doit être affermi. Buri nkingi yose yashyizweho igomba gukomezwa. Nous ne pouvons abandonner les fondements que Dieu a établis. Ntabwo dushobora gukuraho urufatiro Uwiteka yashyizeho. Entrer dans une nouvelle organisation et qui voudrait apostasie et aligner la vérité. Icyo bivuze ni iki hano rero? Ni ukuvuga ngo ayo magambo arahwanye nayo ndi gusoma ngaha. Iyo bavuga inkingi, ni inkingi y'ubugorozi. N'abadivantiste bitwa abadivantiste mu munsi wa kangahe? Wa 7. Babayeho muhe mwaka? 1444. Inkingi Elena White yarabwiwe guhagarika ni inkingi y'ubugorozi. Kandi iyo nkingi kazakomeza gukomezwa kuzageza ku iherezo ry'umurimo. Kwinjira mu yindi gahunda ngo ega ekivoudro arenier la vérité. Kwinjira mu yindi gahunda itari iyo ngiyo no guhakana ukuri n'ubuhakanyi. Nta handi iri torero rishingiye, ni mu mwuka w'ubuhanuzi, ni muri Bibiliya niki? Mu mwuka w'ubuhanuzi. Nicyo gituma bitwa abadivantiste umunsi wa kangahe? Wa 7, abategereje. Nibihamya byinshi twasoma rero. Hari n'andi magambo nagomba gusoma ariko sindi buyasome. Icyo mbivugiye ndagusubirisha ibyo usomye. Iyi nkingi ivugwa chaque pilier ni inkingi y'ubugorozi. Igomba gukomezwa. Abadivantiste bakayikomeraho. Iryo zina bakarirwanira. Koko uretse ko ikibazo gihari mwabavandimwe kambabwire. Wenda boneho umwanya kubivuga. Ikintu kirimo gikomeye. Izina Adventiste ryabaye akajagari. Biranditswe koko Imana yariduhaye kandi turabyemera. Ariko ryabaye iki? Nakajagari. Umuntu wese avuga ngo ni umudivantiste. Yaba yayobye ntawari mukuraho. Wari mwakase ukamukira. Takwamukira. Yagusomera ibihamya ko nawe ari iki? Ari we kandi yagenje ate? Yayobye. Abadive bayobye se? Murabazi? Benshi. Harabayobye. Benshi turababona. Kandi banitwa abadivantiste wari mwakase ukamukira. Yaguhitana. Ariko twese tugomba kurirwanira. Ariko mwibuka umurongo nasomye mu ntambara ikomeye ngo Imana yakifitiye ku isi ikiyemwe niba mubyibuka. Byabacitse ubwo byarangiye rero nta kundi. Ngo irakifitiye ngo abagorozi bazakomeza guhagarara kuri bihame ngo uku ni kuwiteka genjati avuga. Iyo ni pilier, iyo ni inkingi. Rero iyo nkingi kuvuga ngo tuzinjira mu kindi gika twitwa abadivantiste bameze batya ntabwo ari byo. Ahubwo tuzakomeza kuba abadivantiste bari ku gitereko cya kangahe? Cya 7 kuko nta cya 8 kizageza gute? Nuko bimeze. Nta cya 8 kizabaho. Ahubwo tuzarwanira kuri icyo gitereko kugeza igihe sazaza akatujyana hehe? Mu ijuru. Okay. Muzarakoze kubika ikibazo
kandi bajya batumugani ngo iyo ishotera zose ariko uko waje gusoma koko ino wategeko yavuze mu magambo ko udafite isoni zo kwitwa abadivantisite. Iyo ni inyandiko irahatiye, ariko ku ijambo ku kibazo wari ubajije ntabwo ubadivantisite butana n'ubugorozi. Uti kubera iki? Umuhanuzi kazi twemera Elena White yarabivuze muri kino gitabo cy'inama igirwa itorero umuzingo uno wa kabiri ku ipaji ya 211 ndahasoma amagambo ni nk'imirongo 2 ariko iryo jambo raza kurisangamo. Ni mu ngingo ivuga ngo guhamagarirwa gushikama kuri 211. Abadivantiste munsi wa 7 bafite umurimo ukomeye cyane. Mu myaka isaga 40 mu w'icya 863 Uwiteka yaduhaye umucyo ukomeye w'iby'ubugorozi bw'iby'umuzemuki. Urarivanamo ele adventiste na White n'umudventiste mu cya 864 aravuga ati Uwiteka yatwohereje nanone ibirebana n'ubugorozi bw'ibyiki. Icyo ni by'abadventiste. Ahubwo umva là où réside le problème. Duraho ikibazo kiri nuko uwo mucyo urebana n'iby'ubugorozi abari bawuhawe batawugenze gute, batawuhagazemo, baraza bagasenya ibyitwa iby'abandi ibyabo. Confusion ikaba hehe rero nuko hari kuboneka abantu bari kuza bagashaka kwerekana bwa bugorozi ibikwiriye, hakaboneka intambara no kurwanya iki wa mucyo. Noneho bigasa naho bibaye sabaye amatorero abiri, umuntu agasa naho yishize hehe mu rujijo. Ariko nukuvuga ngo mu gitabo cy'intuza ntazanye rengera ubuzima nuko nta kwibuka page niba ari ya mbere niba ari ya kabiri, hari ijambo rwose rivuga yuko abadivantiste twe tugomba guhagarara nk'abagorozi. Rero iryo jambo ni ukuvuga ngo umudivantiste utari umugorozi ntabwo azajya mu ijuru. Kandi vuge uti kubera iki? Wenda benda kwikanga rero ntabyo kwikanga. Reka nze nkubwire kwitwa umugorozi se niki? Niba uri umuntu nanone uraho ngaho ukaba uri umuntu nanone wica amahame arebana n'iby'ubuzima, iryo juru wazajya muri ryande? Mureke mbabazi, iryo juru wazajya muri ryande? Mushobora kutansubiza ntaribaho. Nandi gusoma ngo temperance nuko kwibyo kwa Marika wa kangahe wa 3. None niba wicaye mu mahame kandi warayahawe arayacu nk'abadivantiste ukayarimbura, iryo juru wazamo ni ryande? Ntaryo. Rero niyo mpamvu mbe muzehe urora turi kukubwira tuti ni ukuvuga ngo abadivantiste tugomba kuba abadivantiste rwose babagorozi, tuguhagarira ukuri. Kandi iyo bayabwiye uko kuri ko arahagazemo, mbese ibyo bice byabaho biturutse kama byaje hehezi. Icyo dufa si inyandiko, si uko usoma avuza amagambo menshi ugasanga umuntu yakubise mu ingofero afashe imikongoto ari mu rusengero mu karasisi. Nyaboneka ibintu ikinamico mu rusengero ko bidakwiriye. Bati murabaka ibintu muri kuzana ibi gutwaye iki? Ibi ni ukwiba ni ukwica. Kandi iyo ni inyandiko. Imishuma iri gucanwa muri kubireba. Intambara ikomeye irabisenya. Ni ibitabo biri kuva mu macapiro yabo. Turukuyana ibyo wabibabwira uti urakataje, kandi ibitabo ufite nta capiro rindi rihaba uretse rya Adventiste. Bine bitabo turugenda gute turi kugura? Ikindi mbabwire Imana izikorera umurimo. Ibitabo bya biri mu ndimi zitumvikana ariko bikubarira ka mu ndimi tugenda gute twumva. Kamari dora nguri afite ibihamye ntago nanzi ko bihari mu Kinyarwanda. Niba indimi turi kumva zaje ibyari byarahishwe bizagenza gute? Bizahishurwa. Kandi byanga byabura Imana izayobora abayi bageze hehe ku rurembo. Rero nje nkavuga nti abadivantiste nta gutinya, turi abadivantiste babagorozi kandi nawe ube ubumugorozi. Niko bikure niko inyandiko iri kubivuga. Murakoze cyane. Ni ahubwo ryo yangiye gusoma hano. Oya niryo umugabo wenda urasoma yo ariko ndashaka kuriyandisha ibyo avuze. Ibyo avuze niryo nshaka kurivuga noneho n'abantu baryumva. Baravuze hano mu gitabo cyitwa hano nabonye hari abafite igitabo cyitwa inama ku mirire n'ibyo kurya. Conseil sur la nutrition des aliments, page 480, page 181, page 480, page 481 ni mu Gifaransa. Haranditse ngo le Seigneur nous a confié l'œuvre de la proclamation du message de la réforme sanitaire.
Uwiteka yaduhaye umurimo wo kuvuga ubutumwa bw'ubugorozi bw'iby'umuzemuke. Murafasha abumva igifaransa ntaza kubeshyera inyandiko. Et si vous ne pouvez pas marcher dans le rang de ceux qui diffusent ce message, il ne vous est possible de lui donner l'importance voulue. Ariko umurongo wawe unsobanura wenda ukawuvuga wowe hari abantu bakawumva. Mu by'ukuri pe hano uyu murongo muwumve ngo abantu bati impamvu rero ndi kuvuga kari wabo nuko nzi ko yamfasha muri ururimi ngo abantu bashobora kuzahangana n'ubu butumwa babubuza kugira ngo buhabwe agaciro ka ngombwa voulu en contrecarrant les efforts de vos collaborateurs. Mushaka kuburizamwo imbaraga z'abagenzi banyu qui enseigne la réforme sanitaire kandi bigisha ubugorozi bw'iki bw'iby'umuzemuke. Vous sortez de rang. Muzaba muri gusohoka he mu murongo. Vous sortez de rang. Murukomeza umurongo mwebwe mwigendera. Et vous travaillez du mauvais côté. Kandi murakorera ku ruhande rubi. L'œuvre de la réforme sanitaire ira de l'avant. Umurimo w'ubugorozi bw'iby'umuzemuke uzakomeza ujya mbere. Gardez-vous de supposer. Mwirinde mutaburwanya. Rero ngavuga mu by'ukuri nti utari umudivantiste w'umugorozi navuga yuko ntabwo bisobanutse. Ntabwo abasobanutse. N'umudive nyine ariko utari umugorozi. Kandi waba umugorozi utari umudivantiste ari Imana yari duhaye. Mwabyumvise ariko burora naho ngejeje Imana njyewe naho ngaho myane reka murangire nangaya ariko reka nyasume hari no adafite na kino gitabo ni ko page 145 umugabane wa mbere w'inama z'itorero harimo isubiri kuvuga ngo abadivantiste umunsi wa karindwi ni icyitegererezo cy'abatuye isi. Umugabane wa mbere nazo z'itorero isubi 145 isubi ya nyuma haravuga ngo twebwe tuvuga ko turi abagorozi. Sereno waturi kubivuga Sereno wateri umuforoso yari umudivantiste umunsi wa karindwi umva 145 isubi ya nyuma haravuga ngo twebwe tuvuga ko turi abagorozi abatwara mucyo mu isi abarinzi. Umugabane wa mbere umugabane wa mbere inazo gitorero subi ya nyuma twebwe tuvuga ko turi abagorozi hariho ka virigire abatwara mucyo mu isi abarinzi bakiranuka b'Imana bareba mu nzira zose aho Satani abasha kunyuza ibishuko bye. Bareba mu nzira zose aho Satani abasha kunyuza ibishuko bye kugira ngo abantu bararekire kurya ibidakwiriye. Hari akaruhuko. Urugero dutanga rukwiriye kuba imbaraga ishyigikiye ubugorozi. Hari akaruhuko. Dukwiriye kureka umugenzo wose ugabanya imbaraga z'umutima uhana cyangwa utera umuntu kwemera gushukwa. Tidukwiriye kugira umuryango dukingura ubasha kwinjiza Satani mu bwenge bw'umuntu umwe waremwe kusho y'Imana. Bihamya se bitatura. Bandi kumva burora waducuma. Atubwira aho Amina. Rero niba hari undi ufite ikibazo nta kibazo ntarava ahangaha. Njyewe ndikurangiza ikivi cyanjye. Ni Amina ndikubona nta wundi. Imana twese iduhe kuba abagorozi beza biteguye ubwami bwo mu ijuru mu izina rya Yesu. Amen. Isashimwe Simara ntikoze twigaga ijambo ryo gutubwira ngo iki umurimo ukomeye w'ubugorozi. Umurimo ukomeye w'ubugorozi.